Uravuze ati ziranda gukunda za ntu simbizi ariko si nkawe none ndagukunda se nkize ntago urabwirwa ndagukunda he narayibwiwe ariko nacyamare ariko gati tereke ya mama ariko se gati koko kushobora kuba waragize igikomere nawe igikomere mfite ahubwo ni uko nzi ko abantu benshi ndagukunda nyine babifashe nk'ibintu bisanzwe eh ariko wowe hari umuntu wigeze kumbwira arumuntu yigeze kumbwira ngo ngiye buri iyo nyise sheri tutadushwana sheri karakantu gatanu kuno ngo nimbwa ngo uyita sheri sheri ni ikintu gisanzwe ni nko kuvuga amazi sheri ubu rero muri akwita sheri ukagenda uri mu biti eh ukagenda uyati yanyise sheri skiti mutema turatuzi eh ibyo dufata nko kwicukurira icyo yewe data we sheri ego ko sheri uzabibona kuri sheri agahararo karaje hanyuma na nubwo wenda turi butinde iyo bonye uyu munsi wa none kuri social media barimo gutukana barimo guterana amagambo ubona cyangwa se hakaza n'abandi bigisha ijambo ry'Imana ese ubona ibirebwa cyane ari nk'ibiye ibyijambo ry'Imana hari umuntu wambwiye kare mu gitondo arambwira ati ariko nubwo yongwe yagarutse atubwiriza ariko yatangiye gusubira nubundi mu byahozemo iyi se turiho twese tugushaka amaramo yongwa afite abantu afite umugore afite abantu benshi cyane bamutegerejeho nyine ibyo azabaho kugenda akicara hariya yega akwiye gukora inshingano ze nk'ubupasiteri ariko akagira ikindi kintu ajya mfete yatangiye ngo devayi kutivi devayi biwe agomba kuyizamura niba imuha iryo yero Sandra akarya ni Sandra ni Sandra yes. Akarya akana ke keza kabucura kakabona ayo mafaranga genda umva nta kibazo kabisa kuba yaba umupasiteri akajyana n'ukundi kuntu akora ku ruhande ngo kuba nawe azongera kubwira ngo ibiki n'ibiki kuba yajya mu zindi business ariko ari n'umupasiteri uwo mugabo agomba kwita ku rugo ntacyo bitwaye gusa ntabwo uzi abapasiteri bafite amashoku bafite ibiki urumva rero ntacyo bitwaye kereka yakabije ariko buriya kujyayo agakora ikiganiro ni ukuvuga ngo rero ari Pastor Claude ari uyu nguyu ari yongwe rwa ariko ndumva bari mu kazi gushaka amafaranga kaza ariko Claude we azanamo ibintu biri passion arakabya nyine yinjira mu buzima bw'umuntu none hara nibasira none se ubuki nawe undi muntu gushinja umutesi yavuze ngo yapfuye ahagaze ndabizi ko yashaka kuvuga bamwisha ari Claude ibyo ari byo byose nubwo atereye ngo avuge ngo ni hari undi muntu urabona wibasiteye cyane Pastor Mutesi undi wabikoraga yari Juste yasabye imbabazi ndetse n'uwitwa Ezekiyeli nawe yamusabye imbabazi abandi babivugaho nk'iyo yakoze akantu nk'uko nanjye hari ibintu yakoze ntashinga biriya byo kugenda akavuga ngo ndarwaye bamufashe hano dufite abana benshi bari mu muhanda batagera aho kurara dufite abana benshi b'abakene batagira inkweto batagira nawe kugenda ukavuga ngo ndenyereye miliyoni zirindwi hari umwana wabwiriwe hari umuntu utanariye utanabonye n'uwo mugati cyangwa se icyo gikoma wowe uri muri etaje umugani sinzi undi muntu nigeze kumva amafaranga nenda kumuha sindi n'imana sinca urubanza ariko Mutesi ngiye mbona nta bufasha akeneye ntabwo umuntu wo muri etaje akeneye ubufasha umuntu wambara igitenge cy'ibihumbi magana ngaho akeneye ubufasha ari nka twa twana twanya kwigendera dore imbogo nabyumva ari kariya kane ejo bundi pasiteri ariko pasiteri wo muri iyi minsi yateye inda nabyumva ariko umuntu uba muri etaje utekera amakwe wambika abageni reka nkubwize ukuri ubundi iriya nyama hari umuntu wabonye uyikizwaho Bana we, ushaka kubagabo rwose.
none se kubagore abagore ntagari cyane nese abagore abagore ni nahubwo abagore nibo bakundira ya nyama cyane ako turavuga inyama yingo ariko abagore nibo bayikunda cyane reka mwere gukunda ari bo bayikunda cyane Bibiri iravuga ngo umugore abwira umugabo ati akira runo rubuto wumva ukuntu ruryoshye ariko ngo bivugwa ko yari yabanje ku inzoka yari yabanje gushuka umugore amurari aryaho yurariye yumva biraryoshye umugore ashaka kumara hafi n'imyaka 3 atariyo nyama ariko umugabo sinzi ko arameza biri nese ubwo rwo ntabajya bakwaka ngo bahe bajye kubagurira iya nyama cyangwa nawe uravuga ati ngewe aho kugira ngo nyibahe afazari muzayifate muyizane mu rugo aho kugira ngo mbahe inyama yanjye Yes, reka nongere mbasuhuze mwese mukomeje kubana natwe aho muherereye hose mu bugo bigiye bitandukanye. Dusuhuze aba diaspora barunda barundi kazi abantu cyane cyane bumva ururimi rw'ikinyarwanda n'inshuti zacu zakadasohoka cyangwa se basanzwe badukunda buri munsi rwose bakaturaka bavuga ati turaho gukunda mwana w'Imana. Hanyuma ndagushuhuje imbere ya kamera rero mafite umwana mwiza cyane w'umukobwa ariko mbere ya byose ndi kumwe na Paula TV show ndetse na Safro TV na tumuvumbure rero nagira ngo ngubwire ngo umuntu ukurikiye ibiganiro byacu abakunzi ba Safro TV munyarukire kuri Paula TV show ukande subscribe ukoreshe ya na comment hanyuma kugira ngo ibi biganiro bijye bikugeraho buri munsi icya mbere ni ukudushyigikira na feza n'izahabu tugusabye ahubwo twebwe tugusabye sub yawe share ndetse na like na comment ibyo biba bikenewe ariko nanone n'akafaranga karakenewe da sibyo Paul meze neza ariko ni Paula TV Paula TV official nakubwiza ukuri byagoranye amakuru y'iminsi amakuru ni meza n'Imana asoje kwiga ntegereje akadiporome akadiporome university nayo inshallah uyu munsi niko cyumweru wavuye gusenga ya mbere hari usuri umukobwa hari narengize ngo ngeze ngo mu mama da kugira ngo abantu bashobora kubaza izina ayo ndakwakiriye kuri Paula ndakwakiriye n'abakunzi bawe baguhe n'ikazi ariko ari ibiganiro wajyaga ukunda kubaha uyu munsi wa none by'imihanda ntago byoroshye none ntago wabonye umugabo muri Uganda wagiye kwisayidira bakamurasa amaze kwisayidira bakahita bamurasa akahita apfa cyangwa yapfuye nabi yapfuye neza kuko yari amaze kwisayidira ariko yapfanye umubabaro Nari mu mubabaro n'ibyishimo. Uvuze ku mubabaro n'ibyishimo. Urumva yaciye inyuma uwo mugore wari bari kwisayidirana. Yari umugore w'umugabo. Umugore niwe wari umugabo ariko umugabo we nta mugore yari afite. Bishoboka ko yari amufite nta wamenye. Nonese ubwo wakore ubwo wakoresheje icyaha ndi ni Shana na abanyamafuti akarekare ngewe ubwo bose se yari abizi ko umugore afite undi mugabo Umbyana shoboka Nsumba wose tara abanyamafuti
none ubu akumugore waciye inyuma umugabo abari icyago niba n'umugabo waciye inyuma umugabo ubu ushatse ko abagabo bose baciye inyuma abagore babo oya nani babaciye inyuma kuko nubundi babaciye inyuma nubundi babaciye inyuma reka kubikora babaciye inyuma rwihisha ariko buri aba niyo kamera yayo ariko umugore we waciye inyuma umugabo abari ikindi kintu umugabo ntabitunguranye kuko niko muremye ariko umugore ugiye tugira ngo uhita umukarabo yewe data we ubuze ko badamu n'abagabo ari umudamu reka tuvuge ngo ni Pastor Mutesi agiranaga cyangwa se yigeze gukora ikiganiro kuri Chita Magic avuga ati ngiyewe narababaye baranyishe sinapfa ndetse bamwe bakora n'ubuhanuzi bambika ariko maze ku ruhanda babaye abivugiye cyo ku mupasteri witwa Pastor Claude nkawe se wenda wabenye Pastor Claude na Yongwe ariko mu buryo wamumenye ari pasteur uyu munsi wa none iyo ubonye ibiganiro wenda akora ubona ari pasteur cyangwa ubona ko ari umuntu usanzwe nyine ariko ufite wambaye umwambaro wa pasteur ndinyoza cyane muri Bible akubiri bivuga ko tuzababonera ku mbuto bera none se niba koro ndatinyuka kuvuga ibishegu ari pasiteri ngo ngaho ngo ndamuha amabere ya nyina atandukaniye se n'abantu bari imageragere bafunzwe atandukaniye n'abo twita imbobo zo mu muhanda ntabwo numva ukuntu umuntu wasizwe w'umupasiteri wasengewe atinyuka kuvuga ngo agafata umuntu nka Mutesi buriya Mutesi amavuta yose yakora Claude yakakwiye kumwubahira yuko ari umubyeyi afite abana bangahe afite abana nyirengo batatu mu masharene n'ufite batanu rero umugore nk'uriye wifata akarwana ku bana be batatu ndumva Pastor Claude ararengera rwose tubivuge ngiye mbona abantu benshi batinya Claude ngiye rwose sinatinya kubivuga Claude arakabya ararengera nta mupasiteri wifata akavuga ngo amabere ya nyoko icyo ni igitutu ni ijambo ritagakwiye kumuva mu kanwa yagakwiye kwera imbuto nziza ubundi Claude ngiye sindanamubona akora ikiganiro abwiriza iteka ryose ahora ari mu matiku simvuze ngo nabivugeho kuko baba bizanye ku mihanda abagomba gusesengura ariko ngiye nkurikije n'ibyo ari bigenda itangaza Claude ararengera yinjira mu buzima cyane kandi aribasira kuko umuntu wese yuvuze Claude ahita yumva Mutesi karavuga ikindi kintu Claude Mutesi ni ibintu bijyana nyine Claude na Mutesi bivuga yuko yaramwibasiye cyane ikibaye cyose Mutesi nawe rero akabirima akicecekera ariko Claude ntajya arambirwa wagira ngo nyine sinzi umuntu wavuze ngo wagira ngo Claude yafataga Mutesi nk'aho ari umugore w'ahazaza cyangwa umugore w'inzozi rero niba harimo n'imfuhe mugani akaba ariyo mpamvu yibasira Mutesi ariko Claude ndabivuze nanabisubiramo nta mbuto z'ubupasiteri yera abe na nyerwa nta kintu na kimwe kigaragaza ko ari pasiteri simpfe ngo na Yongwe yaramuciye niko mbona ariko Claude nta mbuto z'ubupasiteri afite habe na nyerwa icyitiriro nyine nizi hari abavuga ati ariko ubanze Pastor Claude wenda ari ugukunda Pastor Mutesi cyane ati kuko ni gute ushobora kubwira umuntu ugora wibasira umuntu ukwezi kumwe hafi umwaka uvuga Pastor Mutesi uvuga ibibi bya Pastor Mutesi na nese ubundi umuntu ukundora muse ahubwo ushobora kubamugirira ishyari cyangwa se yaramukuriye wenda ko yateye imbere akamusa cyangwa se wenda Pastor Mutesi akaba yaramwanze nyine akaba afite akantu k'inzira ko sinumva ukuntu umuntu ukunda umuseti umuntu ukunda wakora icyo ari cyo cyose ngo akugarukire ariko kitari kibi hari ibiganiro yigeze akora avuga ngo ngewe ati na Mutesi
twajyanye ahantu mu ashaka no kugaragaza ko avuga ko banaryamanye akavuga ati njyewe namuguriye kanzu ibihumbi ijana na mirongo itanu ariko Mutesi akavuga ati wambabariye koko wo kunsebya kuki unsebye ako ngiye ndumva mbere bari inshuti eh bari inshuti bari ba ndumva yiregura kumugurira kanzu n'umunani bikaze ubwo arumva ijana na mirongo itanu yaraheze Rumba na mafaranga menshi ijana na mirongo itanu kuyagurira mu mwana sisi yari sista we sikavuga se na kereka ari nk'akariya kaya etaje wenda mwishyira y'ukwe ibihumbi ijana na mirongo itanu ubu koko nta se iriya etaje yawe ni amafaranga yishyuye umugore wese saa afite imodoka none se urumva umugore we yajya amuha ibihumbi wenda tuvugere magana abiri ugenda wishyurire Mutesi ntabwo yamubwira ko ari nziza agiye gukora ukireka wenda mu pasta korode iriya cana se nta mayero yinjiza kandi bivuga ko iriya cana atari iyi yaba aruhira ubusa korode nari ngiye kuvuga n'umuntu wavuze ngo ariko reka bireke ariko yaba aruhira ubusa yirirwa avuga ariya magambo yose iriya cana atari niyi basi nakora kiwe ako koro rwose wihane niba waranasengewe bongere bagusengere pe kuko nta bukasteri ububonamo mese yasengerwa gute ntiyongera abatizwe bwa kabiri kereka agiye kwa Yongwe Yongwe ukamusengera ariko se ko yavuze ati Yongwe TV igiye ngo kumene nko kumeneka nk'uko muri ya mazi yakoze ikiganiro yamena ati ikindi Yongwe agiye kuba inzerereza ubundi Yongwe korode hagati ni naba pasteri n'abasesenguzi na abanyamakuru wenda Yongwe we ibyaha yakoze yarabyemeye anasaba n'imbabazi itegereje izindi mbuto agiye kwera ariko noneho pasiteri we ngo korode by'umwihariko nta mbuto na nkeya n'akana gace sinzi ko hari n'umuntu umutangira ubuhamya sindumva umuntu utangira ubuhamya korode byibura njye nka Yongwe wenda hari nk'abantu yafashije reka mvuge uko nubwo bamushinje ngo yaranguye nanjye nakoreye rero sitaje hari ikintu umuziho cyiza nyine nubwo yagira ibibi ariko hari n'utwiza tumuzi ariko korode nta kintu na kimwe cyiza muzi n'izina yewe ararisebye asebye n'abantu bitwa korode rwose ubundi se ko harya korode ubundi risobanurwa iki gute korode amazina za Eric za Patrick amazina rwose simba ushaka no kumenya reka da uvuze ko wakoze stage kwa Yongwe none ko abantu bavuga ati Yongwe nubwo amaze iminsi cyangwa se yaciye mu bintu bijya bitandukanye Imana ikamukubita akanyafu wenda akagenda agafungwa akagaruka avugwa iby'ijambo ry'Imana hari umuntu wambwiye kare mu gitondo arambwira ati ariko nubwo Yongwe yagarutse atubwiriza ariko yatangiye gusubira n'ubundi mu byahozemo mwese reka mubwire iyi si turiho twese turi gushaka amaramo Yongwe afite abana afite umugore afite abantu benshi cyane bamutegerejeho nyine ibyo azabaho kugenda akicara hariya yega akwiye gukora inshingano ze nk'ubupasiteri ariko akagira ikindi kintu ajya mtetse yatangiye ngo devayi kutivirero na devayi biwe agomba kuyizamura niba imuha iryo yero sandara akarya ni sandara ni sandara akarya akana ke keza ka bucura kakabona ayo mafaranga ngewe ndumva nta kibazo kabisa kuba yaba umupasiteri akagira n'ukundi kuntu akora ku ruhande kuba nawe azongera kubwira ngo ibiki n'ibiki kuba yajya mu zindi bizinesi ariko ari n'umupasiteri ni umugabo agomba kwita ku rugo ntacyo bitwaye gusa ntabwo uzi abapasiteri bafite amashoku bafite ibiki ndumva rero ntacyo bitwaye kereka yakabije ariko buriya kujyayo agakora ikiganiro ni ukuvuga ngo rero ari pasta korode ari uyu nguyu ari Yongwe rwa ariko ndumva bari mu kazi gushaka amafaranga kazi ariko korode we azanamo ibintu biri fashion arakabya nyine yinjira mu buzima bw'umuntu none hari anibasira none se ubu kuki nta wundi muntu gushinja
umutesi yavuze ngo yapfuye ahagaze ndabizi ko yashaka kuvuga bamwisha ari kurota ibyo ari byose nubwo atereye ngo avuge ngo ni hari undi muntu urabona wibasiteye cyane Pastor Mutesi undi wabikoraga yari Juste yasabye imbabazi ndetse n'uwitwa Ezekiel nawe yamusabye imbabazi abandi babivugaho nk'iyo yakoze akantu nk'uko nanjye hari ibintu yakoze ntashinga birabyo kugenda akavuga ngo ndarwaye bamufashe hano dufite abana benshi bari mu muhanda batagera aho kurara dufite abana benshi b'abakene batagira inkweto batagira aho kugenda ukavuga ngo ndanyeneye miliyoni zirindwi hari umwana wabwiriwe hari umuntu utanariye utanabonye n'uwo mugati cyangwa se icyo gikoma wowe uri muri etaje umugani sinzi undi muntu nigeze kumva wakoze ikiganiro abivuga uri muri etaje abana bawe bararya amafi yirwa yerekana ibiryo ateka ntabwo wateka biriya biryo bisa kuriya abana bawe batabiriye ariko ubu tuvugana hari umwana w'umucyaro utabonye n'ikivunga hari umwana ku ishuri birukanye utabonye iyo menerivari abantu nabo baransetsa ugiye gufata ibihumbi magana arindwi ugiye guha umuntu w'umukire kuriya uba muri etaje yewe ubwo wasanga agenda no mu modoka atega udukapu ujya ubona ukuntu yambara ntatambara neza umugore mwiza ni umugore mwiza agomba kwambara neza nyine kuki abo njyewe sinanze ko Mutesi bamuvuga ariko Claude warakabye Mutesi nawe ni umuntu hari ahagera agakosa nka biriya byo kuza avuga ngo ararwaye bamuha inkunga ngo miliyoni zirindwi oya rwose hari abantu benshi kuri ino si bakeneye gufashwa sinzi ukuntu sinumva ukuntu uzafata ibihumbi magana angahe ukabiha umuntu uba muri etaje kamemo hano hanze hari umwana tubona abantu bakiri mu muhanda se bakorakurwa ubundi ariya mafaranga ntagakwiye nko kuyaha umuntu ufite abana afasha biri kumva ufite ikintu cy'akamaro nyine azabikora simvuze ko nawe atari by'akamaro kwivuza ariko ntabwo umuntu umwe yayafata ubufasha niba abona akeneye ubufasha nave muri etaje magana atandatu siyo numva ngo akodesha etaje ayateranyije kangahe akajya mu nzu y'ijana amagana y'amafaranga ibihumbi magana atandatu ni menshi ariko reka nkubwire rega ashobora kuba avuga ngo ni magana atandatu hari umugabo yamwishyura uyatanga uwo mugabo rero nareka abo ari gusaba ubufasha bafasha abandi babukeneye uwo mugabo umwishyurira iyo nzu nanamubona ikibazo abo ngabo bashobora wenda kuba bashobora kuba banamwishyurira ntago bashobora kubona ko hari abantu bashonje ikindi cyongeyeho umuntu utarishwe n'inzara ntago amenya ko inzara iryana ntese wajya noneho umwishyurira uwo nguwo umwishyurira ntago ashobora kumenya ko ari undi muntu wasohowe mu nzu ariko bivuga ko iriya taje ariye ari uriya mugabo yaba yarayimwishyuriye yaba arayimuguriye rega Mutesi ntago ashobora ku ntago ubona ko Mutesi afite n'akazi ngiye sinzi impamvu yakumufasha oya ikindi cya kabiri umuntu wandika amakuza amafaranga aba afite umuntu utekera amakuza ntago yagakwiye kuza ngo atubwire ngo akeneye miliyoni zirindwi tubikoreye iki ariko nanone hari igihe umuntu aba akeneye ubufasha rega hari igihe urabona nk'ubu burwayi agiye ngo kwivuza nko kubagwa ushobora kuba nk'umuntu wenda nimba tuvuge nimba agiye mu Buhinde kandi amafaranga agera mu Buhinde ni menshi noneho ngaho ugera reba kubagwa ibiki bisaba amafaranga menshi nta mafaranga nenda kumuha sindi n'imana sinca urubanza ariko Mutesi ngiye mbona nta bufasha akeneye ntabwo umuntu wo muri etaje akeneye ubufasha umuntu wambara igitenge cy'ibihumbi magana angahe akeneye ubufasha ari nka twa twana twanyu kwigendera dore imbogo nabyumva ari kariya kane ejo bundi pasiteri ariko pasiteri wo muri iyi minsi yateye inda nabyumva ariko umuntu uba muri etaje utekera amakwe wandika abageni na gatereka nkubwiza yareka nkubwiza ukuri ubundi iriya nyama hari umuntu wabonye uyikizwaho none se ku bagore abagore ni ahubwo abagore nibo bakunda iriya nyama cyane ako turavuga inyama y'ingo ariko abagore nibo bayikunda cyane reka nkwereke ukuntu aribo bayikunda cyane Bibiliya iravuga ngo
umugore abwira umugabo ati akira runo rubuto wumva ikintu ruryoshye ariko ngo bivugwa ko yari yabanje ku nginzoka yari yabanje gushuka umugore amurari aryaho yurariye yumva biraryoshye umugore ashaka kumara hafi n'imyaka 3 ataryiyo nyama ariko umugabo sense ko arameza biri nese ubwo ruwe ntabajya bakwaka ngo bahe bajye kubagurira iya nyama cyangwa nawe uravuga ati ngewe aho kugira ngo nyibahe afazari muzayifate muyizane mu rugo aho kugira ngo mbahe inyama yanjye Anyuma iyo ubonye kuri social media aba pasteri baterana amagambo wenda hari abana b'abakobwa bakeneye gukizwa kavuga ati reka uyu cyangwa se n'abahungu cyangwa se n'abamama ege kibi cyaho aba pasteri bisha ahantu hose umuntu aratekereza se ni yuje uvuga iby'ukuri ugenda kubeshya rwose kujyanemera ubuhanuzi Niyo uje uvuga ibintu by'ukuri bitewe n'abo tubona mu mihanda kwakira nta muntu kwemera rero bishe izina ryahantu hose kuko ndavuga ngo abo mwagatisha bose nyine abantu bose basigaye bavuga n'ubundi ngo n'ubundi abapasiteri ntabwo bavuga ngo n'ubundi umupasiteri avuga n'ubundi abapasiteri twarabamenye n'ubundi abantu twarabamenye urumva nyine biciye n'aba bana bashaka kuziga iby'ubupasiteri barabiciye Uyu munsi wa none iyo bonye wenda nk'aba damu cyangwa se baba pasteur ariko bavugwaho gutanga iriya nyama twavugaga y'inkoko yaba video kora kandi bajya babikora ese wa mugani reka tuvuge ibi bintu nk'umudamu ugaragarwa cyangwa se uvugwaho gutanga iriya nyama cyangwa se reka tuvuge mu mazina yabyo gusambana kuri video call biriya bintu bimarira iki umuntu ukitwa umupasiteri ariko ukavugwaho gusambana video call simbizi neza ko babikora ariko babaye babikora icyo nsiyo nuko nandaga agacuru ziriho si yo makesi menshi turi kubona muri ribu ngo bamukangishije ubusa bwe yego nubwo baba bazize uriya muntu wabushyize hanze ariko se wowe wagiye kubutanga ese ubundi buriya ikibazo kiba ari imbera ari uwabushyize hanze n'ugiye uwabutanze n'uwabushyize hanze ngiye mba numva ikibazo ari umuntu watanze ubwo busa bwe kuko se numva ukuntu umuntu wamenye imana w'umukristu rimwe na rimwe noneho w'umumama afite abakobwa ejo bundi abakobwa be bazakenera gusabwa no gukwa noneho buriya hari ukuntu abantu biyicira izina tukagenda tukavuga ati naterese umukobwa wa kana atatu ati mu izina rya Yesu uzi ibintu nyine akora niba nyine atinyuka gukora video call ari gusambana umukobwa mwiza pe akenshi rero abantu banaziza amakosa y'ababyeyi abana kandi n'ahantu buriya bihuriye byaba agomba gukora ibye n'umwana agakora ibye ariko akenshi bumva ko niba umubyeyi yakoze iki n'umwana akoze iki ugasanga nyine abigendeyemo rero ntabwo ari indangagaciro pe kuko usibye ko nawe bigusebya birasebya n'umuryango wawe wose byafekta umuryango wawe wose nta ndangagaciro zirimo noneho by'umwihariko ku muntu wamenye imana ntabwo ari byiza nk'umupasiteri wakoze divorce akongera agashaka undi mugore akongera nawe agakora divorce agashaka undi babana sasa babana b'umugore wa mbere urumva babibona uburenganzira ubwo se bose ubundi tunavuga no kuri pastor Claude yakoze divorce n'umugore umugore wa mbere uwo bari kubana umugabo we yicaje imana ntabwo we yakoze divorce divorce ni korode wayikoze umugore wa mbere korode we hari ikindi kiremo ndahe ubundi abana b'umugore wa mbere sindababona kuri kamera banza korode yarababurira akavuga ati nimuza kuvuga ariko ibyo ari byo byose ntabwo bishimye
Nasurumva bakishima gute? Ntabwo bishimye pe. Claude Pasteur se kora divorce. Se divorce. Ese bunda wa Pasteur si bafite n'inshingano zo kwigisha ku bintu by'ingo. Eh. Kandi buri akora tajya yigisha. Ari yabisha. Ko kurumba. Ushaka kuba atanabishobora ahubwo. Nizere ko atajya byigisha aho nawe rwara. Umva ntago yabishobora. Ako abagore ko muri arana ubwo batugira. Ugiye kora n'umugabo wakoze divorce umwizeme. Uba wumva iby'ubwa mbere yananiwe wowe uzabishobora. Noneho na Pasteur. Ese ubundi Pasteur ni umuntu wagakwiye kwihanganira ibigeragezo byose. Kuko byaba bimeze byose akabicamo yenda. None n'ibikigeragezo cy'umugore kimunaniye. Claude azashobora. Nako cyaramunaniye byararangiye. Uwitwa Bishop Gerardi yakoze ikiganiro avuga ati njyewe nagendanye n'abantu batakagombye kugendanwa nabo ndetse nivuruguse mu byondo by'ingurubi nisize ibyondo by'ingurubi tuyu munsi wa none ndi mu ngaruka yabyo ati icyama amahirwe nkajya gusaba imbabazi Pastor Mutesi biba ngombwa kajya no gusaba imbabazi Pastor Mutesi kubera ko yigeze kumuvugaho amusebye no kwa ngo bari ngo cyago se bavugwa ko bari mu gikorwa cy'urukundo ariko nanone aba ashyiramo akantu ndagukunda ariko bagira ngo barishe ko dufite urumva ndagukunda atarishyizemo urumva barimo kuvuga barimo kurisha umutima Pastor Claude kubera ko Pastor Claude akunda Mutesi aramukunda cyane kuko iyo aba atamukunda cyane ntago yakamuvuze ukwambe ukwezi kwambere kwa kabiri kwa gatatu kwa umwaka wose ashaka kandi kanuye rero ndi byari byatuje nyakumva ngo hajya kana ngo turi muri hoteli ngo sitwa kandi Mutesi yari induri Claude mbanda kuvuga Mutesi w'umuryohe ahubwo si buri umugore we babana bibona nyine nagira ngo nkubaze Bishop Gerard kuba yaragiye gusaba imbabazi uyakomerekeje ni ikosa kuko dufite abantu benshi bagiye bakomeretswa n'aba urumva dufite abantu bagiye bakomeretswa n'abapasiteri abashumba abahanuzi ndetse wanavuze ko uyu munsi wa none kugira ngo uzemere umuhanuzi biragoye ugize nk'amahirwe reka mbivuge ko nguko ugasha cyangwa se ugateretwa n'umupasiteri cyangwa se umuhanuzi wamwemera cyane wamwemera umusore nyine umusore njye n'ahazaza hanjye ariko rwose umuntu byagora kugira ngo umwemere byarutwa nk'amanzi ngo ni wa muntu wifitiye direde wifitiye amaherena kuko hari abantu akenshi usanga n'umutima mubi ariko witwa umupasiteri ese ubu tugaruke no kuri Patrick yaririmbaga indirimbo z'imana tugaruke se kuri uriya wateye umukobwa w'imyaka Silasi niyo mpamvu nakubwiye ngo gukizwa kuri iriya nyama ntago biba byoroshye kunanije icyari kuri pasiteri wasizwe none se nta mubiri agira umubiri se no kwikontorora bihuriye no wakikontorora se ukikontorora ute kandi kandi wararemwe wararemanywe ariko pasiteri kandi yaremanywe irari kandi yaremanywe irari ariko nyine agomba kunesha icyo kigeragezo wakinesha ute se kandi ubona ibyiza biri imbere yawe none se reka mubiri ko twese bavuga ngo dufite icyaha cy'inkomoko cyaha abantu babi n'abeza ariko aho rero baca umugani mu Kinyarwanda ngo nta mwobo udahisha ifuku mana we umva mbese numva ko pasiteri cyane ariko nibyo none se umwana w'imyaka 17 reka tuvuge none se ubu ngubu nta yaba yarafashwe ku ngufu yaba yavuga ko yafashwe ku ngufu umwana utari uzi imyaka y'ubukure bafite mushikiwe noneho utwana two mu cyaro umwana w'i Kigali wenda byuma
akura bizi amara no kubirangiza agahita yimwera ku kanini ako si umwana wo mu cyaro utazi wagwani ariko njye numva utazi wagwani utazi wagwani ko bino bimeze ngo yamuhaga icyatana ngo yamuhaga icyatana nyine bakagira ibintu bagira nyine ibazi icyatana ariko rimwe kabiri icyatana kandi anyamira hemoza we atari nako gakanzu kije na 50 icyatana pe kitarimo n'umupira wo hejuru n'ese urumva taramufite abana batari bari munsi y'imyaka 18 kubashuka birora yaramufite icyatana ariko shaka numva wowe nta muntu wagushukara nashuka ntago washuka uko nakumvishije oya ntago washuka ariko ari umuntu ushobora kukubwira uti ndagukunda urumva akakurya uwo mutima rwose akagendera muri ndagukunda rero niba hari n'ijambo buriya abantu badashakuye kwizera ndagukunda nta jambo rirashukana bisobanuye ko Bishop Gerardine na Mutesi umwe ashobora kubasha ukundi aravuga akishyira n'ijambo rivuga ngo ndagukunda njyewe ubundi rero nzi ko Gerardine yatumwe na Korota rekada numvaga agakino bapanze ugende umusaba imbabazi